Alright, babise John Driller ari kumwe na Sime batubwira ngo haleluya cyangwa se Imana ishimwe nyine tu. Kola subscribe umva amagambo witonze ati ndagukunda kandi ibyo nukuri niwe wenyine wanje mu mutima yo. Byarangoye kubivuga ariko nakwifuje ko wakamenye ko wara kuri Instagram yawe ndimo ngukurikirana uri mu buzima bwanjye. Icyo nicyo nizera uramutse ubaye wanjye ibyabo buziraherezo. Ndara nivugisha ijoro ryose mvuga ukuntu nkwiyumvamo, usangira ubwoba bw'uko utazigera wiyumva nk'uko niyumva yo. Niba ankunda rero Imana ishimwe kubw'ibyo ngibyo. Ambwiye ko ankunda, Imana ishimwe pe. Niba ankunda rero Imana ishimwe. Ambwiye ko ankunda, Imana ishimwe kubw'ibyo bintu. Mbona ukuntu nawe agumya nyitegereza pe. Hari ibintu nzi uriya muhungu ankorera ku bwanjye. Mukunzi mbashe gusoma intekerezo zawe, nakwibaza niba ndimwo wumva mu mutima wanjye ni ukuri naba ndi kunywa wayini. Mpamagaye umukunzi, ibyo bintu byanshimisha. Ndabizi ko ushaka mukunzi kuko ndakuvugisha nijoro. Maze iminsi ngutegereje, ntago nabeshya pe. Ntago nakubeshya nanjye ndagushaka, nanjye naragusariye pe. Ariko ndakeka ko nawe unkunda. Ni ukuri Imana ishimwe kubw'ibyo. Niba uriya muhungu ankunda rero sasa, Imana ishimwe kubw'ibyo. Umunsi umwe azambwira, hanyuma Imana izashima kubw'ibyo. Ndakeka arankunda. Haleluya yo. Sinzi gusa nzagukunda ubuziraherezo bwose yo. Umva amagambo neza witonze. Nakwifuje ko wakamenye ko uko niyumva. Iyi ni agasobanuye place. Alright, umbwiye ko nkunda, Imana ishimwe cyane. Mukunzi arankunda, Imana ishimwe kubw'ibyo ngibyo. Ukuntu unkunda, Imana ishimwe kubw'ibyo ngibyo. Kubera ko urankunda, Imana ishimwe kubw'ibyo bintu yo. Umbwiye ko nkunda, Imana ishimwe cyane. Umukunzi wanjye arankunda, Imana ishimwe rwose. Ukuntu nkunda rero usaza, Imana ishimwe kubw'ibyo bintu. Urankunda cyane nyine. Haleluya tu. Alright, kola subscribe. Ndaheri nziza n'umwaka mushya muhire wa 2025. Hanyuma rero ndaje mbatema indirimbo nyinshi cyane. Jya muri comment twandikire utubwire indirimbo wifuza. Ati ibindi byose bite biba. Haleluya numara gukora subscribe. Nibyo ngibyo. Ciao.